Sinsa neza, kagashati nakambitswe n'abantu bitwa ati umuhinga.
dore nguriya rwose yitwa Chris Jetlo ni umuhungu mwiza cyane hakubitamaye nk'iryo kote niyo bimenye bari kumikote ariko icyo cyatumye mutamo ishati ni ukubera iki ni ukubera utijoboye murabizi yuko mu bantu bari buze gutaramira uyu munsi rutijoboye gahari nanze rero kuza nafunguye ibintu by'ibipesu kubera biti ndavuga ati reka nifungemo neza utaze kubona karisawa ariko ngeze hasi ndavuga nibuka ko bushari nawe ahari muri urwo rwego wari uri kumbona mu ikabutura n'ishati ya made in Rwanda hehe hagatewe rero imisatsi nawe ahita agimanura gutya nka Ariel Ways yitwa nka Ariel Ways ariko ngo niwe muntu wa mbere uyoba muri iki gihugu nawe nguko rero reka mbanze nisubize nawe abantu gake gake hano barimo bantu b'abasitari wenyine ubungubu kugeza ubungubu uzi ko hari isudi imyadozi amaze aba hanze ntigeze mfata ifoto nawe uhatumiye instagram birangirira aho ngaho wari uzi ko utaragira gutyo ni ifoto y'urwibutso ibyo rero tukaba dusobanurirwa n'iki ko umuntu utuye iwawe rusizi ni umwe mu bakomediyani bakomeye u rwanda rufite umwemera make cyane nari narifuje n'ubwa mbere duhuye imbonankubone ndabeshya twahuriye kuri bya byuma by'abazungu ariko nishimiye guhura nawe mumera ndi mashi menshi cyane turishimiye kigali protocol ntafite mu kapira na n'abatumiye mwese muri hano ku itariki eshanu z'ukwa kangahe ntibagira bizi gahunda eshanu z'ukangahe z'ukwa munani tuzongere duhurire hano mfite igitaramo cyitwa Alice and Friends live show tuzakora igitaramo byayo bizaza Sunday night saa moya na musika n'ibindi tuzabikorera kuri stage aha ngaha dufite n'abasitari bose barimo na Rusizi urakoze cyane murakoze igafoto ndatekereza bagafasha uretse gatoya nyirego gakeya eee bitatwungire tureberewe n'umusitari ushobora kuba nkeneye ifoto yiwe nta n'uguprofita amafaranga ya Joshua ntabwo yategereza gahunganye mbabarira ni ukuri ko imana nta foto yaprofita mbabarira pe uguprofita hakiri kare njyewe ndasenga ifoto ni ngombwa reka duhagarare nta kibazo undi musitari sisa nakubonye uri mwiza ariko ndi gusitari hano turi kureba abasitari gusa yo ni supastar ariko tujye tunafata kariyeri yacu natwe tuyibaha supi komedi sha supi komedi aba ngaba ni abanyarwenya twara by the way supi komedi twara na mu nzu sana katumugani agafoto na supi komedi tebo yose nta kibazo twakunda kwitwa nta kibazo twakunda sasa sama dai yo zuri nume mra bakoba ni bina bi ko di ye spot of the plan it's not thank you so much Ruti Joel!
Sungguh tak we,
Yeah.
You fashion mine.